amahoro bana b'imana dore amasomo kuwa gatandatu tariki makumyabiri n'enye ukwakira bibiri na makumyabiri isomo ryameze mu ibara ry'umukara umutaka ufiteho cyabonyeye feze umutwe wa kane umurongo wa kane kugeza ku wa cumi na gatandatu bavandimwe buri wese muri twe yahawe ingabire ye bwite uko kiriso yayimugeneye nicyo gituma mu byanditswe hari abavuga ngo yarazamutse atambagira ashoreye imbohe maze aha abantu ingabire kuba yarazamutse bivuge iki atari uko yabanje kumanuka akagera ku isi yacu wari waramanutse ni nawe wazamutse mu bushoreshori bw'ijuru kugira ngo aganze muri byose ni nawe wahahiye bamwe kuba intumwa abandi abaha kuba bahanozi abandi abaha kuba bogeza butumwa abandi abaha kuba bashumba cyangwa se abigisha nkuko uko yatunganyije abatagatifujwe be anabategura gukomeza umurimo bashinzwe wo kungura umubiri wa kirisu kugeza igihe twese tuzunguye umwe mu kwemera no mu kumenya umwana w'imana tukazaba abantu bashyitse bageze ku rugero ruhamye ruyingayinga igihagararo cya kirisitu ubwo rero ntituzaba tukiri abana basaba yangwa maze ngo twangarane n'umuyaga ubonetse wose w'inyigisho ziturutse ku buhendanyi bw'abantu no ku buriganya bwabo buyobya ahubwo nitubaho mu rukundo rutaryarya tuzakura kandi twiyongere budahwema twifatanyije na kirisitu utubereye umutwe niwo uha umubiri wose gutera hamwe mu ngingo nyinshi ziwugize zikawutunga zikawucunga buri rugingo ku rugero rwarwo akanawuha gukura no kwiyubaka mu rukundo iryo ni ijambo ry'imana ivanjiri niyanditswe na luka ruka mutwa cumi na gatatu umurongo wa mbere kugeza ku wa cyenda muri icyo gihe haza abantu benshi batekereza yuzu ko abanyagariyeyo aba ari bishwa na pirato maze amaraso yabo akayavanga n'ayo baturaga arabasubiza ati mukeka ko abanyagariyeyo barushaga abandi ko b'abanyabyaha oya ahubwo reka mbabwire nimuticuza mwese muzapfa kimwe nabo” cyangwa se abantu cumi n'umunani baguhiriwe n'umunara wo kuri siro we mukeka ko bazize kuba abanyabyaha kurusha abandi baturage be yero uzaremo oya ahubwo reka mbabwire nimuticuza mwese muzapfa kimwe nabo ni abacira uyu mugani ati umuntu afite igiti cy'umutini cyatewe mu murima we w'imizabibu aza kuwushakaho imbuto ariko ntiyazibona niko kubwira umuhinzi we ati uyu mwaka ni uwa gatatu nza gushaka imbuto kuri uyu mutini sinzibone wuteme ntacyo umaze ahangaha undi aramusubiza ati shobuja bu byibura uyu mwaka ncukurire iruhande maze nshyireho ifumbire ahari kera wazera imbuto nutera uzawuteme iyo ni nivanjire intagatifu banabimana imana iradukunda cyane hamwe n'amasomo atagatifu ya none tujye kuzirikana ku mugenzi wa gipfura wo kwifata ukihangana ugategereza mu isomo rya mbere paul mutagatifu ubwo hasi abagannye fe zikunga ubumwe abagaragariza kiriziya ariyo uburyo kiliziya umubiri wa kirisu kirisu abereye umutwe natwe abakirisu tukaba ingingo ze uyu munsi by'umwihariko aragaruka ku mibiri yacu bwite umubiri iya ngoya uraho umutagatifu tugomba kwitaho tutawandavuza paul yagize ati kirisu niwe uho umubiri wose gutera hamwe mu ngingo nyinshi ziwugize zikawutunga zikawucunga buri rugingo ku rugero rwarwo akanahoha gukura no kwiyubaka mu rukundo amen ese ngewe mu kirisiu nk'urugingo rugize umubiri mababera wa kirisiu aho ingingo zanjye zose nta na rumwe ruhemutse zunze ubumwe mu gukorera umubiri wanjye wose ngo ndusheho kunyura kirisiu shefu mukuru iyo mpuye n'ibishuko by'umubiri mbisimbuka ndetse ndohoka cyangwa nkomeza kwifata niyambaza imana ngo yindwaneho ntikomereho kwifata bisaba kwihangana ugategereza kuko imana iyo twihangana amafuti yacu igategeza ko twisubiraho mu ivangiri y'uyu munsi Yezu yezwi ntitwaye uyu mugani w'umutima utere imbuto ariko wongera kure andi mahirwe baba bamara ikabarinzi batwingiyira imana iyo twacumuye umugaragu ati shobuja uyu muti utera uba byibura uyu mwaka ngucukurire iruhande maze shyireho ifumbire bavandimwe iyo twacumuye imana ntabwo ihita ifata icyemezo cyo kuturimbura iratwihanganira ikagenda ku ntambwe zacu igategereza ko duhinduka nawe muvandimwe uratomboye uyu munsi imana yongeye kuguha undi mwaka ku ntambwe yawe iragutegereje ngo wisubireho ese wagize ngo umwaka ni muremure mu maso y'imana wasanga uyu mwaka kuri nge ari uyu munsi gusa kuri wowe ari ejo ese muvandimwe imana ikubwiye ko wa mwaka uzagera ejo ko aribwo izaza kugusarura umubiri wawe na roho yawe byaba bikeye buri munsi ijambo ry'imana rigufasha kwera imbuto umunsi umwe umugore w'umukilisi wari warashigishwe kubera imiti ya kizungu yari yarafashe ngo imwunganire mu kwifata ku mubiri iyo miti rero yamusabaga kwarara imineke umunsi umwe aza gukora urugendo ageze mu nzira ikirya kiramufata cyakora hafi aho hari butike irimo imineke arebye muri saa abura igiceri na kimwe ngo yigurure umuneke aribaza ati ko nta mafaranga afite ba nyiri butike n’ubwo banze ngo barampe ideni kandi ndabushaka pe ko ndi umukilisi uyu muneke nwibe nigendere mu gihe umugore atangiye kwifora no kwambura ishapure ngo utaza kumurega ko ari umukilisi ubu ndabushakuze yiruke ngo hapfure iyihe nuko umusaza wari wicaye hafi aho ngaho amujyana ku ruhande aramubwira ati mubyeyi niba ukunda umubiri wawe koko uzubahiriza ibintu bibiri birengeye gukubwira ntukarire ku nzira ku nzira n’iby’abana n'abasazi umubyeyi wiyubashye nkawe aririwe mu rugo rwe icya kabiri ujye wimenya ubwawe umenye ko urugendo rwawe rureshya igihe rumara wa mugore abyumvise asubizamo ya shapure ye akomeza urugendo ariko asaba wa musaza nimero ya telefoni ngo aze kumubwira nta mu rugo ageze mu rugo ahamagara wa musaza umusaza nawe we ajya we neza ya mategeko uko ari abiri kuri telefone birambuye ati “Icya mbere mubyeyi burya ahandi wari ugiye gufata umuneke ni muri mpaguhe ni inzu y'indaya bari kuguha umuneke ariko nawe ugatanga ingurane kandi wari kwemera vuba kuko ngo wikingiye da, ngo ufite inyunganizi ubwo warangiza kumiragura no kwisiga icyo gikotoro ugashyira umugabo wawe ngo washakage imineke Icya kabiri mubyeyi wasezanye n'umugabo wawe iryo sezerano niryo rikuboha ntube waca inyuma ukajya wihangana ukamutegereza yamara icyumweru yamara umwaka ni ukwihangana ukifata mpaka umutegereje erega hari n'abandi benshi bitewe n'isezerano bafite ubuzima bwabo bwose buba ari ukwifata burundu mpaka bapfuye bitewe n'indeshyo y'urugendo cyangwa n'uwo basezeranye nibyo koko mubyeyi umubiri ugira intege nke kandi ugasonza iyo urarikiye umuneke ujye ubanza urebe uko isezerano ryawe rimeze rimbuze iki rinyemere riki kugeza ryari twerwa abantu turambirwa vuba tukanahubuka yewe hari ubwo inzu ari kurya ugashaka guhita ushikuza no kwangiza ngo ikibazo kive mu nzira vuba kubera ko utihangana imana yo kubera umugambi n'isezerano ryayo irihangana igategereza jene jame arotari selome kiye empasiyo erega mubyeyi ntukitwaze ngo urakingiye burya ibinini inshinge udupira n'udukingirizo bikingira indwara nka sida ariko ntibikingire icyaha ntibikingire ijisho ry'imana ahubwo bibi cyane noneho bikabije izo nkingo ziragukwega zikakudohora ugakweduka ukadohoka zikakongera gushaka cyane no kurarikira imineke nta mafaranga ufite yewe utitonze wakwiruka no ku musozi ibyo byose wiruhamo nibyo bigohoza ku nkeke no mu bucakara bwa shitani bigatuma uzajya urara ku muguruko n'umuhangayiko kuko umubiri uremerera uburinzi bukagabanuka kubera ibyo birori waworoshyemo ikiruta muri byose mubyeyi ni ukwifata ugakora imibare neza mu kwezi amezi cumi n'abiri umwaka wose nyagasani yakongereye ukawubarira neza utisondetse umwaka ukazarangira utaradohoka ukihangana ugategereza nk'uko imana we yakomeje kukihanganira mu rugendo kandi nuramuka wongeye kurarikira umuneke ntuzongere kwibeshya ngo mu ishapure yawe wahita utsindwa ukarambirwa ukaremburwa nk'igiti cy'umutini gitera ahubwo ntugasibe kuvuga ishapure kuko n'intwari ikaze cyane idasigwa iyo uyisize uratsikira ugatsindwa wayisoma neza ugatsinda erega kwifata ni impano y'imana bikira amara umwiyambaje wese iyo mpano arayimurongera cyane cyane muri kwezi kwa rozari imibiri yacu bavanda imwe tutayituye bikira mariya shitani shitaniyatwanjama none se wakwifata ute ukabishobora udafata ishapure buri munsi ntukiyemere ngo urihagije ngo umubiri wawe urakomeye yewe ngo wowe ntiwagwa ye ntiwagwa igihe ufashe ishapule ukayikomeza ufatire kuri bikiramariya nawe agufate agukomeze wa mugore ati musaza urakoze cyane undohoye mu nyanja y'icyaha izo nama umphaye nzazikurikiza hamwe n'ubuvunyi bw'umubyeyi bikiramariya buri munsi imana iguha imigisha n'amahoro urakoze mana uba udahwema gutwohereza abamarayi kabarinzi ku rugendo ngo bahore badukebura igihe dushatse kudohoka bagahora batubwiriza ibinyurimana bakadusabira ngo twisubireho Shimwa amana hadiri masumbuko ladisilasi wa diyoseze ya cyanguguu